izina nitwa Horace Richard kandi hano kubanje mu nkambi ya Cyangwari mwese hano mu benshi murahazi ni nkambi yatangiye mu myaka ya kera akaba ari nkambi yatangiwe izanywamo abanyarwanda mu mwaka wa 1994 bagasubizwa mu Rwanda ariko ubu ngubu tukafitemo impunzi zitandukanye kuva mu Burundi mu Rwanda Sudani abakongomani akaba aribo benshi ubu tukaba turi mu 125 no kurenga uyu munsi ndaza kubajyana mu nkambi yose mbere ku kuntisa aka kanya muri uku mwaka w'ibihumbi 2021 ndabereka ibyaro amaofisi ukuntu hasa kugira ngo twese twiyibutse Cyangwari isa murakoze cyane kandi karibu murakoze kandi kureba izo highlights cyangwa ibiraza kuba muri iyi video nkuko nababwiye ndi Horace Richard nkaba ndi umwe mu mpunzi yabaye muri inkambi kure imyaka irenga 20 uyu munsi nkaba navuze nti nkwiriye kubagezaho nubwo yenda ntazi byinshi kuri iyi nkambi ariko bikeya byonzi nibyo ndaza kubagezaho n'iby'inshuti n'imiryango yabayemo yamfashije kuma iyi nkambi yitwa Cyangwari Refugee Settlement ikaba iri muri Kikube District ariko nyumaho yari iri mu district yitwa Gahoima iyo district baza kwicamo ibice bibiri ubu ngubu ikaba yitwa Kikube ariko aba yaravuye muri Hoima inkambi yatangiye mu 1960 ikaba yari ituwemo yari yarahungiyemo impunzi zazivuye mu Rwanda z'abanyarwanda muri iyo myaka yose rero impunzi nizo zabayemo kandi ziza gusubizwayo mu 1994 niho impunzi z'abakongomani n'abasudani zinjiye muri 1997 niho impunzi z'abakongomani n'abasudani batangiye guhunga baza guhungira muri inkambi nyuma yaho muri muri 2011 niho impunzi z'abasudani bahise babona ubwigunge cyangwa ubwigenge cyangwa independence nuko benshi basubizwa uwabo muri Sudani ku bushake ariko turebye muri 2017 impunzi nyinshi zakomeje kuza iz'abakongomani ziva muri Congo kubw'intambara nyinshi yari muri Congo kenshi intambara zatangije zaziriza ababembe bafururu banyindu barwanaga n'abanyamurenge aho ngaho muri Nord Kivu cyane cyane ibintu birwanirwa muri Congo aho ngaho ni ibintu bibiri amataka cyangwa itaka cyangwa ibibanza n'amabuye y'agaciro kuyacukura ugasanga rero ubutegetsi n'abantu baba bari kubirwanira kenshi so ugasanga nicyo kibazo gikomeye cyane aho ngaho muri Congo tugiye kugera muri 2017-2018 habaye intambara kandi ikomeye cyane y'abahema hamwe n'abalendu muri Ituri muri kwibuka nk'uko abagegere benshi bahunze aho ngaho so cyakiri ikibazo kinini cyane kureba ngo inkambi yageze aho ngaho yuzura cyane guca tutari twajya kure ariko iyi nkambi yatangiye ite ni bande bayimangijemo nicyo ntenda gutangiriraho rero abamanje muri iyi nkambi ntekereza turaza kwibukanya tuza muri iyi nkambi
twari dufiteho nibuka ba mbere bagezeho muri inkambi benshi bumvaga ngo abanyamatanda abandi bakumva ngo abanyagisoro ariko si byaturutse mu bantu bamanje muri inkambi rero ndaza kubabwira yenda bo nibuka mu nka mwibuka mbona impa ahangwa muri broke ya mbere mwibuka umugenzi bizuru umugenzi ndizeye abongabo nibo bantu mwibuka mpamira abo nibo bantu navuga ngo bamanje muri yo bloke ya mbere ariko akaba dufite yabandi muri bloke 34 yo ngiyo akaba hariyo ruhunde soga ukaba tukatubona meya aho gasonga wamenywe cyane banyira majeri hari umugabo witwaga nepo yarafite iduka rinini naho gasonga harimo umugabo ukomeye cyane yitwaga bararuhanya afite aho nzaho inzu hafi y'aho Mandela yaratuye hagati ya Mandela na n'umugore Betty umusudani iyo nzu yari iri ya bararuhanya hakaba hari umuryango gwa Mashimango akaba hariho Yusufu akaba yarari umuryango gwa Mashimango ntekereza ni wari uri mukuru Yusufu ya akaba harimo ba Kirima umugenzi Kirima harimo ba Nkuriye harimo ba Byamungu harimo ba Karazega ba Grasi mama Sadiki Sebufala aho ngaho umukecuru no ntanamwe bagira imbere y'ikiyembe aho ngaho kwa Pastor Semahore mbese aho ngaho iyo nzu ya Pastor Semahore niho mama Sadiki yaratuye hariho Sebageni ntanamwibagirwa harimo Simoni iri muri 54 harimo Ndikarengane harimo Nsabimana Rindiro Muvunyi ba Pierre bose ntanabibagirwa ntanabavuga bose kuko na Musisa hose nabayeyo bose ndabazi ariko mvuze habonze ariko si mu nkambi tugeramo nibande yenda bonavuga bo twasanzemo hari umugore witwa Amoti tumwita Amoti nta muntu uzizi narye ntekereza ni bake baza amazina ye ngiye ndayazi ariko ntaho nayavuga hano ariko benshi bazi Amoti undi wo twasanze mu nkambi wabayemo n'abanyarwanda yitwaga Nkwatira hahari mundi witwaga Muganda benshi muramwibuka ababaye mu nkambi ba mbere yarafite n'umukobwa witwaga Nachanzi ya Nachanzi abo nibo bantu twasanze mu nkambi nicyo gitumaga tububaha Amoti turamwubaha cyane uwo ngugurishaga imyenda ishaje imyenda yakoze ha imin byo twitaga ibikade uwo ngwa Amoti twamwibuka tugera ngo mu nkambi rero benshi baribazaga ubuzima bwagiye gute impunzi zikigera hano mu nkambi rero ntari ino gasongo yo murukureba hano muri video inkambi nta yari yoroshye kuko abantu bagezeho babasuka kina kitaka ku mashuri babasuka gasonga ku mashuri icyo gihe ayo mashuri nta yarafite n'amabati nta madirisha nta nzugi abanyoro barabyibye byose barabirangije ni impunzi zimwe z'abanyarwanda zasigaye ntari buri impunzi yose ngo yasubiye mu Rwanda bagiye bibama ibintu byose baragenda bamwe baje ku nyanja abandi baje aho yima abandi baje mu byaro ibindi baje kwiturira iyo ngiyo ariko tugeze aho ngaho habaye ibibazo cyane by'umuti abaganga barabura imiti iraboneka ariko abaganga bakabura icyo gihe hariho avisi haza kubaho kugira ngo bashake ubufasha kuva mu mpunzi abaganga bavuye muri Kongo bazi kuvura icyo gihe uwo musaza witwaga bararuhanya yarababwiye ati njyewe nshobora kubabona reka mbashake icyo gihe bararuhanya yashatse harimo abaganga harimo Gracie ni umuganga wa mbere na harimo n'undi mugore w'umugabo witwaga Sinzabakwira ari muri Canada ya ashobora kuba ari muri Canada
hakaba harimo n'umugabo nibwo bitaga Safari. Safari muramwibuka mwese ni umuganga wari ukomeye cyane nawe yageze aho yimuka mu nkambi aje azakiboga ariko nyuma abona resettlement akaba ashobora kuba ari muri Amerika buno. Haza kubaho Karazega. Karazega nkaho muri kureba aka kanya hano mu video yacu ku muri kureba aka hopitale kacu ka mbere ko mu nkambi aho katangiriye ni hehe. Kopitare kacu ka mbere ho katangiriye rero aho muzi kuri Refugee Welfare Council 3 cyangwa ku office ya council aho no hari aka hopitare ka mbere ho katangiriye izo mpunzi mbabwiye arizo zivura kugira ngo bagire kuzana aba national kugira ngo basaidi ariko abo ni bamanje kuba abaganga ba mbere bo mu nkambi muri iyo myaka muri 97. Nyuma impunzi ziri mu rugo cyo gihe zabaga mu bibashe aho ngaho kinakitaka kasonga nyuma ziri mu rugo zimwe cyane cyane zaturutse muri abo twitaga abanyagisoro n'abanyamatanda bari abamanje kubanza babamatanda bamwe babajana za gasonga abanyamatanda benshi babajana za mukarange abandi musisa e abandi kagoma na za kinakitaka. So icyo gihe benshi baraza kumbaza ngo abategetsi basanzwe nabande ni bande ba commandant ndagerageza kwibuka 97 twasanzeho hari abategetsi babiri butwubahaga kurutana ba commandant baba ari abazungu babiri umwe yitwaga Steven ababibuka muranyibutsa ariko umwe yari yitwa Steven undi yitwa David ya twamwitaga yitwaga David hari umu commandant yitwaga twamwitaga Karamojong yarari mu Karamoja commandant mwiza cyane wadusaidiye tugisohora commandant wa mbere rero waje kubaho yitwaga Isadi niwe manje kubaho ariko ntaho yamaze igihe kirekire bahise bamujana iyo ngiye muri gisoro naho ngo hariyo impunzi zaziri gusohoreraho then tuza kubona commandant witwaga Jogo mwese muramuzi yakundaga umupira cyane tuza kugiraho witaga Felix Kazahura tuza kugiraho witaga John Allenight yarari commandant muto cyane no commandant muto wigeze kuza ari muto afite n'umugore we bose ari bato bakiri abajene wo commandant twahise tumwita Kamurare benshi bibaza Kamurare ryavuye he igihe yageze mu nkambi ya cangwa arakiri mutoya abantu batangira kuvuga ngo aka kana ubwo nako kaje kuba ka commandant karategeka nde ubwo igihe yumvaga ayo majambo rero ntawe yamushimishije niho yavugeze ngo turi mu meeting ya rusange abantu bose aravuga ati ngiyewe muri kuvuga ngo ndi muto ntaho ndi mutoya aravuga ati ngiyewe ndi Kamurare muzi Kamurare kaba kantu gatoya ariko niko kantu gasharira cyangwa karura kaba kwise nuko kuva icyo gitangira kumwita Kamurare ntiryo zina ryavuye abari batabizi haza kubaho undi commandant witwa Turyagenda buno ni RDO aho ngaho hoima so abandi benshi biyongeyeho murabazi nta nubwo nakwirwa ndi kubasobanura kuko dufite byinshi byo kujyamo buhoro ndaza kubajyana mu nkambi mbaso inkambi buno si ifite abantu bangahe mu rugo mwaka muri 2021 inkambi ya Cangwari iri mu bantu 128,000 bira hafi kugeramo 128,000 nimwo iri kugera ukabureba kandi ko abo bantu ari benshi cyane inkambi rero ikaba irimo abakongomana akaba aribo benshi hakajeho abasudani abakongomani bo bonyine ni 123,000 abasudani bakaba ari mu bihumbi
bitatu na magana ane na mirongo icyenda n'icyenda, hakaba hiyongeraho abanyarwanda bari muri magana atanu mirongo itanu na mirongo inani na batanu umwo, abarundi hakaba harimo nk'ijana na bane, abanyakenya harimo cumi n'umwe, abasomaliya tukaba dufite mu cumi barindwi, ariko tukaba dufitemo nabo bitwa abasudani. Mwibuke dufite South Sudan, tukaba tugira na Sudan, ubwo harimo n'abasudani rero babandi bakomoka hepfo, akaba arimo babiri. Ya hari benshi babazaga ngo Sudani, South Sudan, ugasanga byabacanze. Ya ariko si tuvuze cyangwa ari gusa, ariko si hari benshi bibaza ngo mu nkambi zose zo muri Uganda harimo impunzi zingahe? Inkambi zose zo muri Uganda aka kanya dufitemo miliyoni imwe n'ibihumbi murongo ine na makumyabiri n'icyenda. Urareba, miliyoni imwe n'ibihumbi murongo ine na makumyabiri n'icyenda. Izo ni impunzi zanditswe, ntari babandi bimuka bakaza bakibera Uganda ngo ni impunzi. Izo ni zanditswe na government ya Uganda na n'igitongore gifasha impunzi cya UNHCR.